Just in as a local cura. You're the best in the comedy. Kasigara mito, wosa kuvachera wosa nijira kamani. Kwenye amani senge na, wuri ni hamani kwa mera kuzon rudi muri kuasiji. Mwana kuna kumanga nje disipline kuvachera sana mukanga kunjinguria. Wana isempurwa ni chupa, nema ndi kuisori mugi tu. Kana mugo yangu kumanga kivisa, hanungwa kuajira ndavi. Arikusuzo kuisuzo iro na tangu mishingwa, kugizi ni chiranga abri mut. Hazi nukira swa mbonye kanga. Swamji ufijangu rasani tu kunjingures. Kachinguri kwe. Cheka kuzo ijami tu chingu yes. Ije singwanga, ije nzuri kuajingure kani biola nchini. Kuanja na naji. Furi kasaro ni kuas. Wose ni kwas? Cyane kwose wanose urabizi yubatse muri janeze. Kake shaka tujya neze kigira utabwo ikodesha tujya neze. Hanyuma se niwe ikodesha ikodesha murayemo. Arayemo hanyine. Uyemo yagutse. Ayo namwe yashigize yanyicyo. Aya wamuhaye. None sutekereza ko nzano kwicuza buri munsi ije kwicuza we ntamuha. Niba yemuhaye birakureba njyewe nibinde. Ibikureba ariko bireba inzuye. Hase ni mwirinde. Kubera iki? Sigaho gana aramaze musa. Kazimura ndabazungu zayi bazi niki. Kubera iki yakagenda gukuba? None se umuntu apfuye azoza kumwishyuza gute? Niki menye ni utabyizera neza. Kigira nkara kyo Nono mwamushinguye cyane rwose hanyuma ko artiri kumwe mukabaje rwikopesha za mitsingi se nise wabo cyangwa nise ha ndabye umutse ni yampangaye impangaye se kandi siti konzi kwabyaye umwana umwe arimwe ari wewe ni gute iyo mpangaye ntayizi ngiye hanyuma se gukwa nyina urabaze kwa nyina abo nyina yabyaye nyi bo ni impangaje uhuje nyina cyane rwose zidahuje se eh mu buye buryo bwo ngubwo hari mugabo umwe yitera mu gitondo na papetera ni mugoroba rero bagiye kutuka bavukira mu ndi mwe ariko badahuje se Siki sasa zibaho. Mwanzo kumuburi muzi. Hayi muzima ni wari kuza kwaza wapfu. Mungu acyarwa myako ari impanga. Zavuke rimwe ko zidahuje. Cyarwa. Sawa kwani ngomo mbyara wanje wa Maria yabyara bana kabyogeze. Aba bana afite urumba yewe watewe. Hajye ni mubyara wawe. Kabyara ndi ko kata mu mbyara wanje simu byara wasu ni mu mbyara wanje nyine. Cyara wawe. Hani nasi ko waruje gukora iki hano nyine wagi. Njye kwicuza amafaranga yanjye kandi ngomba kuvanganya abonye mugiye ntajya bona. Iso no guhitamba bahabikana mwese cyarimo. Hani nasi None se kunyitambikira iki waretse nyakajya kuyamwicuza mu gikari? Hasurishize umupfunyi! Uvuze apfuye ryari? Nakubwiye ko nubwo kwasangiye imitsi, ntukomeze no kurengera kandi. Nubwo kwasangiye yanikopesheje, rero ntabwo umuntu yapfa ngo mbiyobere. Urabona mu ngo eshanu, mu mubyara wanjye urabona yapfushe umugabo akabura kumwe yanze kumushyira. Wasanga ubwo ari ubuzima. Kazimirira mu mazuru akirizo zose mwamuzonga akakuzonga akakuzibya ubuzima wadebewe. Wowe urumva itangiye kubesha ari ibintu bibesha kaho. Kuva ngari wikigora niba namugushije. Tegereza muzahurira ahandi kuko abagabo basigaye baza hano basigaye bateza akavuga. Kubera nyine amadeni asafata ntagicwe. Hano hasigaye hari ibintu bitangaje. Ibintu bitangaje se ni Ubwo nawe nakubizi. Ibice nyine kandi ndi kukubaza wowe. Umusije wandi ko papa yaguza kaduze ni kamasana mashasha harandi wayabona atari mu bagi. Kagerwa miliyoni bayigira uko sanga atakubereye wa gicucu. Ti mu bagi se ni ibice byo ngira. Amasana mashasha n'ari ibintu byatera abantu ishari. Cyane rwose. Muri aba baturanyi ba hano bose tuwe ni twebwe dufite amasahani macyacya kandi ibintu iteyariraho ni byiza cyane bose kubona igicucu nyine isahani niyo ngongo cyane cyangwa ari cyiriraho byose nyine ni byiza none ni gute unteza akavi kandi ibyo byiza mu iriraho ari amafaranga nagushije wowe mugushije yaya gusa byose atansa basenge urabona ndi kurwa ruje kuburyo najya gutanga ibyo umuntu atansa ariko na kurwa ruje ibihubi bikene ariko ntangira rero hayo bikene kandi wana binsaba igihe cyo wiyemeje no kuzayanyishyura wanze kumva ubu niwe kugira ngo nitambuke he karakasha umva rero giye kubara kuva kuri mwe kugera kuri ya kaje tuko amajigo y'ikidete banyokira kuje nsa no tegeke ibindi bubara ariko se umuntu wose ari amategeko hano ni wa oya si wanje ariko ni umuntu ufite idete kandi ibyo afite shaka nabifata mingwa none se ari kwemerera ngara yugo yari impaye ariko nayi hanyuma se niba ari gufite bisobanuye kuri utwara n'ibitari bye ndarwara ibye nibihe amasafuriya amasahani imyenda yewe n'ibindi bigiye bitandukanye nandi kwara ndo arangurangira ah papa na ugomba kubigenderamo n'ibyaho byose bikagenderamo nange nabyo mfite ibyo tibindeba rero ase ubundi ko ufite karindi kenshi amafaranga gufitiye nangaye amafaranga se ehe wose ni ngombwa kwiyamenyera cyane rwose ni magana ane yaguze isigara magana ane niyo yatumye izina rwa serera nk'izo nk'izo iyo yaba se nkanti na yanjye niyo mpamvu ugomba kwishyuza ese kamaze nkubaza urabona amafaranga abitse muri banki y'u Rwanda yanditseho ngo Burundi banking wapi rero niyo mpamvu yanjye nayo ngomba kuyajya ahubwo urambira mu nzira nigenda cyangwa ntawe uri bo reka reka shara undi uve niyo waza niyo cupa naho rero iyo ngiye kukwereka I don't want peace
I want problems always. Can you? Where can you? Agera yumwe gisenge cyabonye cyanjye gitangiye kujegajega. Urashaka kunyica. Kaje kugonga. Niko sinyoro kubibwira ndaje byo birandiye. None se byose zo biteye. Ibyo biteye gutangwa so biteye uzo wiyata ko yabonaga ngera ato. None se nubwo ngo mwari bugubita kuri. Aho kubita sajya ngo kuririmbira njye. None rorya ragutika. I'm going to go to the house. Charanga hungi, unu shoku shaki. Unu wana nani tegu? Chani ngo si yonewe sura bona nene tegu ende u. Okay, hamsa. Hey. Hajuma. Gira ni nango imezebiti. Imezebiti hapo hapo nani tegu yekare, wali tegu yekonza ni. Ni nese u guzumu umusazi amafaranga. U mvote chizizi. Ah, kumba kwa dia na iwa gani dije tu. Gijanja nonge ro kubibo. Hawa ya bunda bisi guya na gusiki. No nese ni nene uwe chodi kukubaz. Umu umusazi amurela he mupangichi. Kujio ngajeza na wako gurizanya amafaranga. Asa kamaza kubaz. Hey. Umu tiyakuta kambira fiti. Yaza kugira kabuchele. Kandari wa munu. Waha. Provisi kwari nchuti. Yero azikuru kwari nchuti. Yema unenja isa nye itaba. Na emba daya moha. Nari nchuti se uwe na u. Chango umusazi nchuti na wegu. Hare uchuruza mugoro. Uchuruza iji kamba. Nchuti n'umusaza gute. Baravura nguta gani ya nasi. Hamesho sekuru wa sisa vuzi. Sawa rero mu biganiro byaho imba haraje mo kugurizanya amafaranga cyangwa guhana amafaranga. Ntugateza kandi uza kuvuga ngo amafaranga. Wa ngomba kwicuza sinaye muhaje sa kundi gute umuntu aza gasabiriza amafaranga afite urugo ari kurya kabiri ko wone gute umuntu arya amavuta sha utabitekereje yera bindi kwiyoza kandi ko umuntu arya amavuta ko mukarya n'inyama ye tutazirya ahubwo ndi kukubaza aya mafaranga ubundi nanga aho kereje cyane cyane ni 400 kuko ntabwo ngo ikigaje ko kujya kucishura aya ndiyo tuzawaya mpamwe ni 400 se yose hamwe niyo ndi kukubaza Yosa mwadi yombi chumi munaani. Yombi chumi munaani. Ugo kukishona mafranga jana na mirongo naani. Kana na we kujitu jana na mirongo naani. Kwa chisu ya kubanyo kambi chara chumi ni kumuwe huu. Nukua kuji rumu saza. Imi nubijabi bisa nga ujabi. Kwa kuhuza na yara ukishona tia kwa rumu saza changiji. Kukusha manyari kwa ndago makuma manyari kwa ndo. Wanae huma dolari. Ukayafunda mimi vama ichi ya ya. No nesiri kamubazo. Urawana tuwa ya tuje humu unyi kwa tukabutinza. Nchi mase kukura yibichi ya ruka akara kunaimu. No no ho menye menye na ibagani dishe na mujyabyeme rero dushakurabona wa musaza yisaze kwa gutinza tinza iminsi biki akipfi kapfama yafata fasa biroko kwa mama franga na yanyicho ubwo se wayishyuza ndo waya none ibaganisha ngo bikoresha iki je we byo simbizi confession ko nta byose abaye ibaganisha kugira ngo nabukara pfuma muzamenye madere menye muzanyishyu Saa isu yese twafatanyije nabo ko yajya niyo twafatanyije nabo bajya kuyaguza twari turi kumwe ntabwo mwari muri kumwe yabiye ngo byende karamutse apfuye no kwinyiza naza ngahita mvuga ati kara gasaza kari kandi n'amafaranga icyo ngibyo nacyo byatubwiye washaka ukanagenda ukamukuramo kaza kaya kwishyu hari ibisi byabasize kari byinshi ntajyana ibihari ibihari bibari kibikiri ibye se mutabibyihose byabaye byo ibyo ngibyo amara kugera hariya muri purigatori ahandi batana musengera akiri muri moruga twabigabanye kare Wabi kabanya. Wuni sari bi izuka inkode shanyo nyama mfrenge shaka kwa fata kiri kare. Kujana na tuzasigare mu kwana ito mu kwana na. Nta je tuzarwana nabyo rero mushaka gihari abari wo mubivuga. Ako subirika ngibyo byose iso arimo. Hari kurambaza ngarimo ushaka kumubaza. Ibyo ndi kukubaza. Ibyo uri kumbaza sinyo urabimbaza mu fitide. Uri mfite ako no nandi kukubaza uri mfite hari. Uri gufitiye hari wagakwiye kubuhazi. Kabare wo hitiye umujya kubimubaza. Ko nicyo wagakwiye kubuhazi. Nakwiye kumbaza gute sikandari wo mubara. Kandi ari wowe mu bipanga mu fitide byo mpanga mu fitanye na made. Jamaze iminsi anyihisha niyo ha. Kwa kumara gasanda mukwise kwa rarushe ruzo mu musa turutu wawe. Ibyo uvuga byose ntacyo binkangaho. Nushaka kunamuhuhura. Ubundi sasigaje amazuba nga. Ngore warije Yesu.
ndewe nta kumurengera ahubwo nana murenganye. Wa murenganye cyane rwose genda umufate umuduhuhurire wenda birabibaze yabikura kuri iyi. Bese ngiye ndokuje kwigereka ibaza n'undi zipfishije n'undi kiri kwenda kwipfisha no tenyicara no zayibaza. Dere kiza wataha ibyo bintu kabivamo kanabireka. Nta mushuhomba ashaka kugira mpumba yanjye. Naga kubangura ubwo bikaruta akavura nk'akagumi. Bakamara imisi n'umucuzi gicumba hano. Ibyo ngibyo ari byo turi kukubwira. Kuvuza umuntu kuba wamukubise gusa. Gukubita no gukomeretsa. Ni icyaha gihanura amategeko. Amategeko se ngenda yati. Wayatinyira iki se ubundi imyaka 20 bagufunga ni myinshi. Bakubanguke kuri mo. Ibyo imyaka 20 si myinshi. Wadebose kwibaza ku isi nahita rero. Kiguteze kandi utahiti. Suko ntahitinya aho nyarwe ngo nshaka susu. Aba bandi bagenda bambura abantu bose babonye. Cyangwa bambura abantu bose babonye izo shingano se ndo ziguha awozima ariko ngomba kuziya kuko mu bazengereje nange ndimo muri uko kuziya rero nawe ni nako baguha uburoko impawe ntiganya yishakira ibisubizo kuba namuvuna kaguru se nkagenda nkamudodesha n'ibintu birenze none se kuba wamudodesha nawe bakakudodera muri gereza hari ibindi birenze byo kudodera mu nyine reka muri kurusha ibintu kugira sosuwe ke mahanga mu njyana gutorogera kuzamuka kuko mukanya muzamura doke ibintu birababi wawe uzamuye doge rese uravuga nka soke ma uzi gute kayo ujya milage ubayiki beti fwe mbiro ayiki nimba n'umugi ngo ukoze ngenge ne mumena maso wikihora we bura gari jirandirimbo se wowe yumvise jirandirimbo ko basuriya pc izi kwa nayo yumvira atanye yumvira gasohoza nyumva karakariro ko ntako numvishemo beramera to 15 kugira ngo itangire beramera 15 kugira ngo itangire abaza akazi umuntu ari kurira abantu ari gutangira ngo aba bana afite n'impano bwa gusubira mu ndirimbo z'abahanzi beramera to 15 ngo itangire se urumva iyo minota 15 bayishyizeho kugira ngo ugende comedy n'ikiri mu mutego wo muri stage ngo ni fomo eri yakizemo kuri nyine umuse abari kurira urumva umuntu amaze gukubitura amajwi ya mena umuntu nyira umuntu amukuza kumubwira ngo basi so ariko ibyo biba muri video oya hose nyine no hose iyo cyangwa dosaye no muri video biba aho yabibonye muri film hari ku muhanda ko mukabare rero babibonye none se iyo yigiye muri film nibwo bigaragara aho ngiye ko nayitangiri no kuri YouTube ndayifite ngiye oya gukora kutuzuye nawe wabibonye tuzuye uva isko arimo mane baba ngira mandi kwigende ahako se kuba arimo nge nakubwiye ngo papa nimba arimo nimba time ibyo ntibindeba umwahuri simpazi naho muri zahurira umwishyuzi naho sinzahame umva rero sinkiri kukwinginga sinkiri gusubirisha urambira aho se duwambira ngaho sibyo byanyu mbijemo ndi gushiriza aho godaje bari Ngana wa nyende yanje barayijyana Atayose akose wengaru imyenda yakagasaza yose kuyijyanye urabona kazamba ushaka muzakandi kurubira